Your lover's taken over me. Yes, I've learned to depend on you. I've got confidence in you. In you, oh Lord, I put my trust. Your love has taken over me. 'Cause I've learned to depend on you. I put my trust. Monsieur ya yumukire mu Fransa yabango nibukize ugomba kuryohanya, sibyo? Nibukize ugomba kuba mu nzu nziza ukarongora umugore mwiza ugataha ahantu heza ugaragazwa n'ukuri nibyo ufite. Niko ba France bameze. Muri Amerika, sinzi niba abatembeye muri Amerika mwabonye imodoka zo muri Amerika ugereranyije n'izo mu Rwanda cyangwa n'izo mu Burayi. Ho ni big. Iyo ukize uba mu nzu nini, ugatwara imodoka nini, ugatura ahantu hanini, ni size. Urumva? Ariko se natwe niko bikwiye kugenda. Kuko Imana yavuze ngo nguhaye ubukire kugira ngo nguhe umudendezo, ngukureho imbogamizi, nguhe ubwisanzure. N'ubwisanzure se bwo gusohokana abakobwa ku gisenyi? N'ubwisanzure se bwo kugura imodoka esheshatu? N'ubwisanzure se why? Freedom Imana iguhaye ni iyihe? Hari ubuyobe butatu Bibiliya itubwira uramutse ushatse amafaranga cyangwa ubukire ukabubona buba butugeta. Kugeta ni ukurekereza, turi kujyana. Ubuyobe bwa mbere ngubu mu Bagalatiya ibice bitanu mirongo cumi na gatatu haravuga ngo mwahamagariwe umudendezo. Ntitumaze kuvuga ngo ubukire butuma uba free, ubwo umudendezo. So Pawulo aravuga ngo twahamagariwe umudendezo, ariko mu Cyongereza ni but, Fransa ni me, ariko umudendezo wanyu ntimukawugira urwitwazo rwo gukurikiza iki bya kamere. Turi kujyana. Ni ukuvuga ngo imirimo ya kamere muri icyo gice ku mirongo cumi n'icyenda arayisobanura, icyo aheraho ni ubusambanyi n'ibindi, ku buryo aravuga ati ahubwo Imana ibahera umudendezo kugira ngo mukorerane mu rukundo, tusavuwananaga kugira ngo mufashanye. Turi kujyana. Ni ukuvuga ngo niwisanga wabonye amafaranga uri umugabo, ukumva kugira ngo werekane pawa ari ukugira umugore wa kabiri, cyangwa niba wari ufite lavu ari ukugira V8, cyangwa niba wari utuye mu Gatsata ari ukujya gutura Nyarutarama, think twice. Sibyo? Think twice. Kubera ko ntabwo necessarily ari bibi kubikora, ariko ukwiye kuvuga nka Paulo byose ndabyemererwa, ariko byose bingirira akamaro. Turi kujyana. So ni ukuvuga ngo ubuyobe bwa mbere ni system français, kuvuga ngo j'ai l'argent je veux me réjouir, mfite amafaranga ngiye kuryoshya, sibyo? Akenshi ukanaryoshya nabi, ukaryoshya wangiza. Ni ubuyobe bwa mbere. Ubuyobe bwa kabiri ni bwa butunzi, aho kugira ngo ubuyobore bwo burakuyoboza. Mwari mwabona abantu afite amafaranga ariko kugira ngo arye akabwirirwa, mwarababonye? Kandi umuntu afite amafaranga aho kugira ngo aryame akarara agende, aho kugira ngo abeho agatangira kugira ibirwara blood pressure n'ibindi. Icyo gihe ubuyobe bwabayeho ni ubu ngubu. Ijambo ry'Imana mu Baroma ibice bitandatu mirongo makumyabiri na kane haravuga ngo nicyo cyatumye Imana ibareka ngo bakurikize ibyo imitima yabo irarikiye, amafaranga, bakore ibiteye isoni no plaisir, bononane imibiri yabo, bamwe bashake ndogo cyangwa shugamami,
kuko baguraniye ukuri kw'Imana gukurikiza ibinyoma. Ntabwo arabisobanura gute? Baramije ibyaremwe barabikorera kurusha gukorera iki Imana rurema. Nukuvuga ngo trap ya kabiri ushobora kugwamo umaze kugira umugisha wo kugira ubutunzi ni ukuramya ubutunzi aho kuramya Imana. Turi kujyana kora pe afite amashatu, afite amamodoka ariko ntabe mu rugo. Noneho umudamu yigiranira umubano n'umuzamu. Turi kujyana uko umugabo yagiye umuzamu agasigara ku rugo. Bigeze aho umugabo arapfa. Apfuye iby'umugabo biba iby'umugore. Umugore avuga ati nubundi twabanaga reka turegerarize twibanire. Kumva y'uwo mugabo umukire umuzamu aravuga ati si désolé. Nari nzi ko nkorera uyu mugabo ariko niwe wankoreraga. Turi kujya. So ushobora kwibeshya kuri gukorera amafaranga ahubwo amafaranga niyo ari kugukoresha. Ukibeshya ko uri kuramya Imana ahubwo uri kuramya iby'Imana yaremye kurusha kuramya Imana. Nerera abantu benshi dukunda kugwamo. Utaragira ka kazi kakwita deje wajyaga gusenga buri munsi umaze kukabona ubundi bizi gusenga ukarika watahaga saa kumi n'ebyiri umaze kugura vewiti ngomba kujya gushaka ibindi birakana abandi bagataha saa munani z'ijoro. Think twice, bitekerezeho. Turi kujyana kuko ushobora kugira ngo uri free ariko ari illusion ya freedom utari riri free. Bibiliya hano nabyo rutubwira muri Timoteyo ya mbere ibice bitandatu mirongo cumi na karindwi habwira abapasitori nkanjye cyangwa n'abandi bantu nkamwe nuramuka uhuye n'umuntu wakoze akagira icyo ageraho ujye umubwira kandi ukamubwire gently. Hano baravuga ngo wihanangirize. Iyo wihanangirize umuntu ni umutungo urutoki, si byo? Ntitwabonye ko twese turi abakire mu nyemerero mbihanangirize, si byo? Aravuga ngo wihanangirize abatunzi bo muri iki gihe kugira ngo be kwibona. Hari umuntu uvuga ngo ariko nguze icyo ndi cyo aho mu majyaruguru baravuga ngo uzi icyo ndi cyo. Umuntu yaba ari wenda umukire cyane ze muri Rwanda nini ari umutunzi kabisa yahanyura ntibamurekonese cyangwa bamuhe umwanya bikamubabaza kandi ibintu iyo ari we ariko kubera ko batamuhaye n'umwanya w'imbere cyangwa bavugira bati na kanaka turimo hano akabigiraho ishu twebwe icyo tuvuga ati wirinde ntabwo ari cyo Imana yabiguhereye be kwibona cyangwa kwiringira ubutunzi butari ubwo kwizigirwa. La richesse vient, la richesse go, si byo? Ubutunzi buraza bukagenda. Ntabwo mbizi ariko mu Rwanda ingero nyinshi nabaha ni z'amakampani yari akomeye kubera impamvu zitandukanye akaba atakiriho. Umuzamu agira amasaha ari très strict kurusha umudiregiteri, si byo? Cyangwa umukozi wo mu rugo freedom agira itandukanye cyane n'umukoresha. Turi kujyana. Uko Imana igenda ikuzamura iguha freedom y'igihe ku buryo ushobora kuvuga uti njyewe ku wa mbere saa yine nzaza kubona n'abantu muri sena uzaze tuganire. Ntabwo umuntu wa nyakabyizi iyo freedom ayifite, turi kumwe? Ariko umuntu wikorera, umuntu ugize aho agera ashobora kubona igihe cyo kujya no kuvuga ubutumwa mu masaha y'akazi cyangwa kujya gukora ikindi kintu kuko uri free. Ntabwo ukigoshwe no kuvuga ngo nintaba mpari baranyirukana nintakora ibi biragenda gutya. Icyo ni kimwe. Uko Imana ikuzamura free up sometime uyishyire ku murimo w'Imana. Icya kabiri cash. Buriya uko ugenda ubona menshi ariko menya hararembereza. Ntabwo mbizi nta bushakashatsi burakorwa ngo tumenye correlation iri hagati y'uhembwa menshi n'uhembwa make mu gutanga icyacumi. Nta wagezi hari ibyo muri statistike bita weighted average moyenne pondere, ni ukuvuga ngo ubundi
uhembwa menshi yagombye gutanga menshi ko nari ndavuga ngo wahawe byinshi azabazwa byinshi buriya kugira ngo ugire aho ugera haba hari ubwenge imana yaguhaye ushobora kwigisha abandi inzira wanyuzemo nabo bakagera aho bagira no kuvuga ngo icyo ufite wikigundira cyangwa ukigira ibanga ereko undi muntu nkunda hari ikiganiro cyakundaga kuba kuri televiziyo bagamagara abategetsi cyangwa bakunga abantu bageze bakaza guha abana bo muri segonderi ruhame guko mwajya mu kibona cyabaga ndakeka arimo ku cyumera premier de gutyo rekera cyaje biriya ni byiza kuko nta mafaranga bahaye wowe uraje no beauty nangeregana kuze nkamwe ariko nabigenje gutya nabigenje gutya nabigenze gutya ngera hano ngera hano ngera hari mu Kristo arakijije ntanwe inzoga ntanwe ita ariko aho imana yamuhaye akazi ni muri tabarwanda cyangwa ni muri burarira kandi atangiye cya 10 arakora mwamugira ihe na ni imana yamuhaye kuraho ubutunzi afite mwamugira ihe na yihe cyangwa bitsamuye Comme un canyon, Amen. Maman, ma chère. Maman, maman, icyakora niba ushobora kubaturwa ugenze ute ubikore abakolosayi bakaba bati kandi icyo muzavuga cyose n'ibyo muzakora mujye mubikora byose mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo mushima imana data wa twese kubw'ubu mu yandi magambo nta mafaranga mabi turi kujyana uramutse uvuze ngo twebwe abarokore twese tuzajya gukora mu kiliziya muri igrise cyangwa umuryango wa Gikristo umucyo wabusanze undi mucyo kandi igikeneye umucyo cyane ni iki ni ukuvuga ngo ntabwo mbabwira inama ngo ugende ufungure akabari oya ariko niba ariho ushoboye kubona akazi jyayo ugakore nk'umukristo kuko harimo igihe abantu bakwihanira aho ngaho kubera wowe ntabwo mvuze ngo genda ufungure iduka ricuruza itabi oya ariko niba ariho imana yaguhaye uri umucyo ugiye guhindura umwijima uri aho ngaho icy'ingenzi ukwiye gukora ni ukuvuga ngo ese nta mafaranga njyanyeyo cyangwa ngiye kuri misiyo y'imana bikagaruka kuri ya pointi twavugaga hano yo gukorera imana ni ukuvuga ngo gukorera imana bikupredispoza mu bwonko bwawe bwo kuvuga ngo choice ni yande turi kujyana kubera ko iyo nkanjye mfite boss mfite umuzungu nkorera iyo ambwiye ngo gikibungo si byo ntabwo mburana ngo ikibungo kubera ko yanyohereje ikibungo twebwe ikosa dukunda kugira cyane cyane ku bintu bijyanye n'ubutunzi n'amafaranga nuko tuba ati imana hari no go zone ariko imana ari ikohereje genda aho ubwo wese uti ndajyayo nkora iki ndajyayo nkorene hanyuma ugende uhinduke urumuri rw'imana mu mwijima abaje nyuma navuze ko abenshi hano turi abatunzi ko definisiyo yacu umutunzi ni umuntu ufite ibyo akeneye birenze umunsi umwe turi kujyana twe tubutunze dukwiye kumenya ngo hari uwabutubikije hari uwabuduhaye ahubwo tumubaze instruction atubwire uko tubukoresha tukirinda traps twavuze ni eshatu iya mbere ni uko ushobora kwibwira ngo ufite amafaranga ntugikeneye imana ukiringira ubutunzi aho kwiringira imana ibyo tukabyirinda ahubwo uko ubona menshi ugasenga kenshi kuri uko tuzamuka mu ntera niko tugirana amanama menshi na bose turi kujyana ndetse hari igihe bose akubwira umuzamura aho kugira ngo ubone na bose akabona n'uwabonanye na bose turi kujyana uko uzamuka jya ku mavi cyane kuko hari impamvu imana iri kukubitsa ibyo ufite indi trap iyo uri ikiremwa
icyakuremye kiba gifite impamvu cyakuremye n'uburyo uko yakuremye kugomba gukora turi kujyana abenjeniyeri muri hano iyo ukoze telefone uyikorera manuel sibyo imana ikurema hari manuel yagukore ariko ikibazo dukunda kugira ntabwo tujye dusoma iyo manuel urumva iyo nigisha abantropreneur nyabaza ariko wageze muri business umwe akavuga ati ngewe aho nakoraga nari mfite mabuja yewe akamwita amazina byageze n'abantu aho kugira ngo anshireho ansuzugure ndabiretse ngiye gucuruza n'imana yamwohereje yajyanywe n'umujinya muzi statistike z'abantu batangira business zigapfa zitaramara imyaka ibiri ku ijana mugereranyije muri business ijana izikora pisinga atarashyira na byiza agira ubwesi mirongo inani umuzi wa mbere w'iyo mirongo inani ni why are you in the business kuki uri gushaka amafaranga niba uri kujyayo kubera ko papa wawe yari umucuruzi akaba yararwaye none nawe ugiye kuba umucuruzi x niba uri kujyayo kubera ko bosi wawe yagututse ukaba uhaza agasuzuguro ugiye kwikorera kugira ngo udasuzugurwa x niba uri kujyayo kubera ko watomboye miliyoni ugasanga nta kundi wayikoresha ugomba kwibyaza ikindi what x gukora ni muri era ya passion yawe ufite wumva wabikorera ubusa ndetse n'akazi dukunda gukora ariko ugiye gukora akazi kugira ngo uzajye ushyira amafaranga mu mufuka gusa waba ari premier rete marere turi kumvikana niyo mpamvu akazi ni kontra bose arasinya nawe ugasinya niba wumva ko akazi kazagushyira kure y'imana kareke kuko ntabwo ari ko imana yagenze ite yaguteganyirije hari umurongo uri mu befesi ibice bibiri na cumi ngo dukorana n'imana ibyo yaduteganyirije mbere yuko tuvuka ngo tubigenderemo turi kujyana so point ya mbere ni ukuvuga ngo okay nabajije imana good imana uyibaza ute urasenya turi kujyana hari benshi muri twebwe tuzi ko gusenga ari ukujya mu nguni hariya mana nshaka amafaranga mana nshaka akazi mana nshaka umugabo mana nshaka ukayibwira warangiza ugataha mvuye gusenga ndetse bamwe bakajya no mu butayu cyangwa mu byumba by'amasengesho iyo ni one way prayer abantu nk'abo nkunda kubaza ikibazo nkabwira nta ariko se ukeka ko ibiri mu mutima wawe imana itabizi hari ugira ngo kubwira imana amagambo menshi nibyo bituma imenya ibyo twifuza munsubize kubera ko turi bakuru hari icyo tubwira imana itazi byose irabizi si byo ikosa dukunda gukora ryatumye madamu wanjye nanjye twubaka ari indera abayobozi banyu bazaza tuzaba turi kumwe next week imana yaduha ubushobozi bwo kubaka centre de retraite icyo tugambiriye ni ukuvuga ngo ngewe nshaka kumva icyo imana imbwira kuko ibyo nyibwira irabizi ariko nshaka ko imbwira kandi nkumva ko imana yambwiye kuko hari igihe ushobora kwivugisha umukecuru ukiri gisa araseka ukibwira ko ari imana iri kukuvugisha ni ukuvuga ngo point ya mbere ni imana ese ni imana ikoreshe muri iyi business twita blueprint na copies turi kujyana blueprint y'ubuzima bwanjye na blueprint y'ubuzima bwawe imana yayikoze utaravuga itarakumenya si byo ahubwo twebwe twinjira mu buzima tukagenda tutayikonsiriza wari wabona umuntu kandi abenshi bijya bitubaho natwe cyane cyane abakunda gusangira imodoka na nk'umugabo n'umugore bafite imodoka imwe winjiyemo mu gitondo urakije uragiye nturebye ko harimo esanse nturebye ko wenda harimo amazi muri bateri urakije uragiye tu wagera cumi na gatanu esanse ikaba irashize byagiye babaho abafaransa babyita pane n'abadogiteri baba rero umuntu yakoze ni iyihe yagiye atarabanza gusuzuma ibyo ukwiye gusuzuma igiye gutwara imodoka turi kujyana ni ukuvuga ngo natwe mu gihe dushaka ubutunzi mu gihe dushaka amafaranga
ukwiye kubanza ukabaza Imana utari ko Mana naha niki noneho ukana checking icya kabiri gituma business zipfa nibwira n'abantu poor market research uravuze ngo kubera ko kanaka yashinze boutique hariya akaba ari kunguka nanjye ndayishyira uruhande rwe niba yunguka nanjye ndunguka ufata urugero na nk'inyanya ushyizeho inyanya kugurisha senkara sibyo nzanye izindi we nagurishije karara kugira ngo ukonkiranze azanye izindi agurishije 30 twese bigeze aho birahumbutse urumva naho kazi ukabwira uti bimeze gutya na gutya na gutya na gutya ha bakakubaza ibibazo sinzi nuba muzi historia y'ukuntu imodoka za leta bigeze kuzitura yaranabizi yakozwe n'umukonsilita ati muramutse mufashe icyemezo leta ya saving 40% kandi byarabaye ni ukuvuga ngo natwe usibye kuba imana iguhamagariye mu kintu mbere y'uko ukijyamo ukwiye kubaza imana nkunda mose mose imana imutumye mu egiputa muzi ikiganiro yagiranye n'imana amasaha cyamaze azi what if ningera bakambaza ngo urinde nzabagira ngo urinde imana ikamusubiza none se ko ntazi kuvuga neza ndaguharuna none se ibyo ni process iri very very important ku muntu ushaka kubona ubutunzi kubera ko imana yakoze blueprint ushobora kuyibaza ikagusubiza turi kujyana se zimwe muri courses zibaho z'ubuntu ntabwo nzi mu Rwanda niba zari zidevelopa cyane ni ugufasha cyane cyane abajene b'abakristo bashaka kwiransa muri afeli kububera umukonseye spirituel ukambwira uti ariko se ni byiza rwose n'amafaranga wayabonye waganiye nayo ntibikabababaze kubaza imana ibibazo turi kujyana uwitwa Gideon we yabuze ati imana uri kubimbwira simbyumve nshaka noneho n'ikimenyetso turi kujyana ibyo bita confirmation imana ikaguha n'ikimenyetso ariko icya gatatu gikomeye mu gushyira ubwoba muri ya business nyinshi zipfa zitaravuka barimo bizi ukaba wabonye opportunity ukaba wabisengeye ukaba wakoze market study ukaba wakoze mitigation you know ibintu byose wabishyize ku murongo ariko ati ubwembwa miliyoni zanjye zingahe ninjyewe nibigende kuriya oya kambere se niba abanyabwoba batazajya mu ijuru ukaba ufite ubwoba bwo kwiransa muri aferi cyangwa muri business cyangwa kwakira ka kazi cyangwa bazanyaka ruswa cyangwa whatever it is ijuru uzarijyamo harabazi ko kujya mu ijuru tuzabuzwa no gusambana no kwiba ekada utuntu simple ubwoba kubeshya ijuru buriya ni nk'ibintu by'insengero sinzi wena niba hari umwe umwe bw'abantu bafungiye insengero urwacu bararufunga barufunga bwa mbere bavuze ngo tubanze dushyireho ibintu byo gufata amazi tubikubise baraje mbonye ngo nihatungurira ngo mukuyemo n'ingi mukongeraho byabasaho turabikoze arangije aragaruka ikintu batubwiye ni iki bati noneho musige n'irindi range ukabishyira noneho bigeze aho ugitifite aho ugitifite ibyo tubwira turabihagize katwivugane na me meya araza agasaba arahageze ibyangombwa yes soundproof ya uzana urusengero rwacu ruri indera arebana na economic zone ariko point nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo ushatse kuvuga ngo ntabwo ndi bubikore kubera ko bazaza bambwire n'ikindi kintu tuba twarahagaze gitimba agarutse bwa kabiri kimwe mu mpamvu zituma tugira ikibazo ku cyacumi ni uko twibwira ko amafaranga ari twe twayakoreye turi kujya guha imana aho kwibwira ko imana yo yaduhaye itwuduha instruction y'uko tuyakoresha simple right uramutse ugize attitude nk'icyo mushiki wacu ugeze hano
umara guhembwa ukiera mu cyumba cyawe ugasenga mana ngaya niwe yampaye urakoze nyakoreshe gute kandi kiza cy'Imana nuko nababwiye yemera dialogue sibyo mukadayaroginga mukarikinga conclusion manishimo kama indi story harabazi ko bakire arabafite VWT batunya rutarama bafite wenda badamu barebare cyangwa bagufi cyangwa bibikara none uyu mukire true story n'akazi afite icyama afite ntaboneka muri makeya urumva noneho arangije hejuru abakungu benshi bakunda kugira inzu anivo akabona umuzamu we umugore wamugemuriye ubugari na dodo muzi dodo n'ubugari bakicara mu kazu akazu k'abazamu akunda kuba kari hafi ya portaye bakicara ku gatebe k'akapaka kandi naho kwegamira none uko bari kurya bari guseka akamubwira amakuru y'abana akamuvuga barakwewe nsaga undi akavuga ati imana yanjye nakora igi kugira ngo mere true story sibyo ni ukuvuga ngo we need really gutekereza inshuro nyinshi kuri definition y'ubukire kuko ushobora yese bavuze ngo bikumariye iki gutunga isi yose ukabura think twice think is beautiful in his time sibyo Imana ikora ibintu byose byiza mu gihe cyayo twice dukwiye gukora ni ukuba ready ni ukwitegura niyo mpamvu icyaha cy'ubunebwe kigera icyaha cy'ubunebwe dukwiye kukihana kubera ko uramutse udahunitse mu cyi itumba rikaza abakunda guhinga murabizi mu Rwanda tugira amahirwe yo kugira season ebyiri hari ibindi bihugu nka Malawi Tanzania bahinga rimwe mu mwaka rimwe bakaba barasoje twebwe dushobora guhinga mu kwa cyenda tukongera guhinga mu kwa gatatu henga ibigori byawe mu kwa cyenda bigere mu kwa kabiri ugomba kubisarura no guhinga soya mu kwa gatatu no kugurisha ibigori muza akazi kaba karimo kamabwira uko bimeze ngura ibigori ko byaryamye mu kwa kabiri imvura ibigwa turi kujyana kandi ibigori uruganda rugura ni ibigori byumye bisaba ko ukubonye akazuba wagira toni icumi wagira eshanu urwana no gushaka ihema ukanika imvura ya ukanura harimo akazi ibaze rero wanitse ukajya kuryama imvura yawe utaha kandi muyagatotsi hari icyo watahana nicyo gice preparation is very important kubera ko Imana ibizadutunga yarabiteguye ariko niza igihe cyayo twe tutiteguye izaduhitaho muri byo ngo ntumiteho umukiza we umva uko ngayo Imana ishobora kuguhita kubera ko utari tayari merci kandi urundi ni umutego namwe mumbaze nabajije bihagije abakozi nashaka kubaza kuri iki kintu mwatinzeho cyo kuganira n'Imana siri tukuri icyemezo cyose ugiye gufata if you can share us like testimony kuko hari igihe usenga Imana for something for even a long time ariko ntube directive sinzi wenda if you can share us good mbanze cyangwa hari undi ushaka kubanza aha akoze yitwa bonke ibibazo bifite ni bitatu nangize ngo ubanze umusubizo yanjye umuze kuba aravuze ati ikibazo cye aravuze ati hari ikintu twatinzeho cyo kuvuga ngo turi stewards twe turi ababitsi b'Imana ubukire dufite cyangwa ubutunzi dufite Imana yabuduhaye kugira ngo tuyikorere muri bwo none aravuga ati se ubwirwa ni iki wumva uti izo instruction ati uganira n'Imana ute ku buryo ikubwira ngo ayashyira aha ibigenze gutya bigenze gutya nicyo kibazo yabazaga hari uwamusubiza mbere yuko nanjye asubiza aha kabuza kangwe ingero ebyiri zanjye nta kibazo ushobora kubivuga abana bahari
ndongo ramadamu wanje ari hano mu 2023 December nari mpagarariye kete mu kigano mu Rwanda najyaga ku kazi saa moya wenda nataha karengatanga saa tanu ibintu bya audit mu Rwanda byari bitaragerwaho cyane abantu bari bazi commissaire au compte bari abantu b'abagenzuzi basanzwe ariko external audit mu Rwanda byari bikiri new things kubyo twari dufite nashobora kugena umushahara wanjye ukwezi kutaratangira kuko bampembaga ku masaha ora makosa abiri kosa rya mbere unda agafaranga ndabaye numva aka kazi sinzi ko nzabona kandi reka nkorere menshi ashoboka kugira ngo umunsi bazantera ishoka nzabira rutwo mfite muri banki ndi kujyana so biva kuwenda guhera saa moya ukagera saa tanu business meetings dinner ambasaderi iki abo twakoraga ama audit bijya none no ku wa gatandatu hari igihe nigeze kurara mu biro 24 ndi gukora kuri projet MTN numva MTN yaragiranye ikibazo na Rwanda Revenue aho bashakaga guca MTN amafaranga kuri ibyo bita interconnectivity nani ugiye mu kindi gihugu ugakora roaming MTN iravubirinda ariko ikubirinze ntabwo amafaranga yose aba ya MTN harayo yishyura ikigo wakoresha se cyo gihe rero kubera ko abantu batari bakabimenye bumvaga ko bagomba kubabiringa kuri toto right kandi ari amafaranga menshi so dosi barayiduhaye ibifaranga byari byinshi ukabakubita pourcentage nimba kirizi izi miliyoni muzaduha nk'aya ngaya y'ikigo nawe mu kigo bati niba duha nk'aya ngaya amasaha nashyizemo amadorari 700 ku isaha ukayabara ukumva arimo sibyo cya ngivurwa se mu mwaka wa mbere umwaka wa kabiri umwaka wa gatatu bigeze aho umugore wanjye yavuga ati nzareba ntacyo dupfa si muri gusambanya si muri gujura ari guhitamo akazi cyangwa ngewe sibyo wacu nararyaga cyuzi ari we wahitamo iki kamba bere ponente naweze ni umugore nawe urundi so for a few days biranca nakijwe n'amasengesho urumva Yesu aranavuga ngo hari ibibazo bikizwa n'amasengesho yo kwiyiriza asanzwe bidashoboka nabyumva so mfata iminsi ndagera mbiyiriza uzi icyo Imana yambwiye karike demission ariko mu kwizera ukavuga uti Imana ibimbwiye ubwo ari ibimbwiye ukamenya nka Petero Yesu yigeze kumusanga ari kuroba yari ijoro ryose ari umu expert mu kuroba ntacyo yabonye ese abwira ngo nagahariye kandi aho ngaho Petero yarahanase sibyo ndetse wenda yanahanase inshuro nyinshi ati kubera ko ubivuze ngiye kubikora ngiye iki kiba mu masengesho kubera ko Imana ibivuze iyo ubikoze bigenda neza to cut story short navuye mu kazi mu kwa gatatu mbere yuko nakavaho wodi ifu yarampamukaye uva ku kazi njya ku kandi wenda nahembwe makeya kuyo nahembwaga ariko ntitwaburaye kandi ubuzima bwari ujye bura picking ndagiye muri Mount Kenya ndi mu nzira mbona ko ya recruiting company mu Bwongereza ntazi batanzi witwa kanaka twabonye profile yawe kuri LinkedIn hari akazi mu Rwanda gakeneye umuntu ugenze nkawe ari interested mugabo ndatabaye ariko kuwa mbere duhana isaha tukandi story short njye nashaka kuza 2017 mu Rwanda no kuvuga ngo abana amashuri cy'ubuzima kumarura standard ariko Imana yapfuye kubona ko wemeye icyo ishaka nabonye akazi muri December 2015 nza muri Mars 2016 nshaka kubwira no kuba ngo Imana iyo uyubashye irakubahisha umushahara nahembwaga muri Kenya n'ubwimbwa hano ndi mu Rwanda ibintu biri unimaginable right ariko Imana ibikoze irabikora kandi ikabikora neza good
Chengicho mara za kuchinsa wangere aho uburyo ushobora kwenjoyinga icyo yamfite nyine mpumva meze nk'umutunzi bikandinda stress zo kwifuza ibindi bihambaye. Icya kabiri nagize ni ikibazo cya opportunities zidukikije ariko tukagira ibya biriko tutari prepared. Nibajije rero kuri iki ngiki ese ndaba prepared mu biki urugero ibintu byose nta mucura kuberamo kimwe nk'Imana niba ndi prepared wenda muri field yanjye ya music haba rwose nitiwe ni kwati anytime akazi kose ndi bumekeza muri music ndagakora hakaba kaje wenda akazi ko kogosha ubwo ntari prepared niyo kuko nabizi. Ndi kwibaza nyine uburyo umuntu yaba prepared kugira ngo izo opportunities azakira. Murakoze good mu mwamashyi ibibazo byiza ni turi byacu tugira ikije twita impano z'umwuka spiritual gift. Umuntu wese y'umwuka wera amaze kumwinjiramo amwinjiranamo n'impano impano zikimanifesta rero kujyana ni ukuvuga ngo niba impano yawe ari music niba ari yo field Imana yakuremeye tujye kuri Range Rover tubyite gutyo sibyo. Ibaze niba ufite moteri ya Range Rover ukashaka gukora akazi ka Toyota Corolla ni kujyana birahabanye ariko nimu museke hari abantu babaho gutyo sekiye marero kubera ko ntiwabajije Imana ndakigarukaho ntiwabajije Imana ndinde wandemeye iki ushaka kumukorera gute ko turabakozi b'Imana sibyo ahubwo ubonye ibiguruka byose nawe ugira ngo ufite amababa ibintu bibiri ugomba kwiga kimwe kine se pas dire oui ne se pas dire non sibyo utagize ibyo asiga ntagira ibyo asanga turi kujyana. So il faut que ugire umwanya uhagije igihe opportunity y'i presence kujya imbere y'Imana ko tariko se nibyo turi kumwe kamba urugero nkunda muri bibiri umugabo witwa Jean Baptiste Yohana Umubatiza niwe wabatije Yesu murabyibuka ni nawe wavuze ngo sinkwiye gukwetura udushumi tw'ibirenge bye murabyibuka. Fast forward umugabo witwa Herode afashe umugore w'abandi Jean Baptiste amwita ibyo ukoze ntabwo ari byo ati uramvuguruza aramufunze turajyanye. Amaze kumufunga yumvaga Yesu kamema agomba kumutabara sibyo Yesu ntacyo abikoze atuma aba mugende mumbarize Yesu ni wa wundi cyangwa dutegereze uwundi turi kujyana nibyo nita moment of doubts iwanjye aho dutuye irene retreat yacu twayubatse ni nde ushobora gusohokana umugore wawe ukishyira ibihumbi 20 pijo urumva ukamera nk'umuntu waraye muri Marriott kitanda ni dupe amazi arashyushye urumva wenda ikidahari ni fancy fancy zindi ariko niba icyo ushaka ari ugutera akabariro fani ubuzima bwa sibyo ni ukuvuga ngo ni choice urahitamo kubaho ute urahitamo kubaho ku ruhe rugero kuko niwihanika uko ujya hejuru ukagwa ni kubabara uriya mpagaze ku imeza ntabwo cyangwa mpagaze ku intebe ntabwo ntabwo naba barakinnye nirinde rero kwihanika cyane. Hari Imana imwe kandi si Jean Paul ntabwo ari wowe nushaka kuba Imana ni n'icyaha gihanirwa mu kuva ibice 20 hari ngo ntukagire izindi mana hehe ahubwo kamugira inama kanabwo ngiye kubabwira nka pasiteri ni debatable ariko ni position yanjye. Hari uburyo butatu dushyira amafaranga ku ruhande. Uburyo bwa mbere ni amafaranga dukoresha ikintu kidafite aho gihuriye natwe right ni ukuvuga ngo iyo utanze icya 10 cy'Imana ni amafaranga uhaye Imana uko akora ntibikureba urumva
na amafaranga uzuti imana nkuko wantegetse fashe mu byo wampaye icya 10 ngijyanye ku rusengero cyangwa se ngihaye umuryango wa Gikristo whatever aho bagishira hose ariko ugise mu boko y'Imana sibyo icya kabiri nibyo bita amaturo sibyo offerings and gifts urumva no kuvuga ngo ushobora kuvuga uti hejuru y'icyacu cyangwa se mu cyacu whatever ushaka hari amafaranga ngiye gushyira ku ruhande kugira ngo umuvandimwe dukorana naryara mwe na nzajyane ka pampers sibyo simple right no kuvuga ngo ni ibirenze ariko ufite discretion ya ushobora kubikora cyangwa ntubikora ni gift urugero igihe Yesu avuka abanyabwenge abo bita the wise baje kumusura ariko ntibazi imboko kuba muzanira amaturo ishangiye n'icyo n'ibindi murabyibuka sibyo ariko icya gatatu ni ukuvuga ngo savings yawe ukwiye kwiteganyirizamo ibintu bibiri kimwe nuko ni wowe ubwawe ushobora kukugoboka sibyo ariko ikintu ushobora no kubikoramo ukagoboka undi muntu turi kujyana so l'essentiel ni ukutavuga ngo niba mabukwe arwaye true story mabukwe arwaye breast cancer sibyo iyo tumwohereje mu Buhinde turi mu bitwara prepare cancer me kujyana najya mu banki nkafata ideni nkayabona ariko si ndi Imana ntanga umusanzu n'abandi bagatanga umusanzu sibyo kandi njye na madamu wanjye tukabisengera tukabikora uko umutima udufashije wenda hakajya uvuga ni make cyangwa ni menshi ariko icyo gihe icyo nshaka kubashishikariza kandi dukunda kugwamo umutego ntitukajye dukora ibintu duhubutse uzi guhubuka ibyo bita impulsive spending urumva ntiwatekereje ntiwakoze umubare uhuye n'umuntu yagize agisida uragiye twari ufite kuri konti twose uradutanze ejo minerivari urayibuze ntabwo mbizi ariko umuntu tuzi muri bibiliya wari ufite iyo ngeso inshuro nyinshi Yesu yari muri byukinga muramuzi Petero buriya nimwiga karagaza bibiliya yari umuntu uri very impulsive baje gufata Yesu ntabwiza baza Yesu afashe imbota murabyibuka asaba yatoya nshuti ntabwo uko bigenda afata uguti agusubiza Yesu agenda ku mazi rero abuze ati nanjye mpamagara urumva abuze ngo ngwino aragenda ariko atekereza amaze gutekereza yageze ati ndi ku mazi turi kujyana so ndabinyinze nanjye nibwira twefite kuba impulsive spender kuko iyo ukoze ikintu utatekereje n'Imana ntibinezeza nta gicacumi ahantu henshi aho nabaga muri Kenya nabaga kutubuta urumva iyo ufasha umuryango ntabwo ujyana ubwenge gusa ni byiza kugira n'ikintu utanga nabyumva aho ntuye dufite itorero ndimo na pasiteri ko kuva turi ku cacu ndero ndatanga urumva so umupastoro ashobora gutanga ahantu henshi icy'ingenzi ni uko ngujya gutera uburezi irabwibanza ntukambwira ngo uzajya gutanga icya 10 muri Kenya no muri Amerika aho usengera uyibagirwa oya biraba ngo buri muntu mu itorero abo wejejwe muri herahuri hanyuma ujye hirya yawe icyo ni kimwe ku muntu utisanzwe n'umupastoro ku pastoro nawe arahembwa niba hembwa agomba gutanga sibyo icyo ni cyambere cya kabiri watandukanye ute ubutunzi n'igishoro ibintu bibiri horana n'abahinzi iyo nigisha abahinzi nababwira nti hari ibintu bibiri by'ingenzi umuntu amaze gusara agomba gutekereza kimwe ni uko uzongera guhinga sibyo ni ukuvuga ngo kuri wa musaruro ufite ugomba gushyira imbuto ikindi ugomba kurya nibyo kandi ku musaruro ufite ugomba gushyira utwishyira ku ruhande uzana so erere ushobora gukora muri business cyangwa mu kazi ni ukutamenya ko ejo ibintu bishobora guhinduka uteganya amafaranga yo kugufasha kujyana n'igihe sibyo basi uri kujyana Imana iturema yaduhaye amasaha angana Alibaba umukiri ukomeye nanjye dufite amasaha angana ku munsi sibyo dushobora kuba dufite n'imyaka igiye kungana cyangwa urusha
urumva ariko azi gukoresha amasaha ari kujyana no kuvuga ngo kuruhuka ibyo bibiliya yitwa sabbath rest no kugira ngo umubiri wiregenere kugira ngo wongere ubone imbaraga zo gukora principe nanone tujya tumenya twica muravuga ati ngiye gukora nimara gukora ndajya kuruhuka siko benshi tubibara x tukubereke ku mana abanza kuruhuka agakurikiraho gukora ndikuba cyangwa itangira ryari senyera ku wa gatanu saa kumi n'imwe babyumva nibo hari twavuga ko begereye cyane ide y'isabato sibyo ni ukuvuga ngo wivuga ngo ngiye gukora nimba ngiye gupfa najya kuruhuka urumva ahubwo ushobora gupfutara sibyo ahubwo banza uruhuke urumva numara kuruhuka ubone ukore two examples very simple the psalmist David umugabo umuntu w'imana witwa Dawidi muzabona muri zaburi nyinshi yajyaga gusenga mu gitondo right mu gitondo uzumva ijwi ryanjye ndatanguranwa n'inyoni umwe murabyibuka mu mazaburi menshi why kuki atasengaga nimugoroba agiye kurya abubatse ingo ni ibanga ryo mutarariro kuruhuka ni ngombwa kugira ngo ukore umurimo neza turi kujyana ni ukuvuga ngo ubunebwe ni igihe utari kuruhuka kugira ngo wirefreshise ukore akazi ahubwo ari mode de vie urumva ntacyo ukora wirirwa uryamye urumva ndetse n'igihe cyo gukora uraryamye hari abantu bameze gutyo mu gifaransa bita parese sibyo no muri biraba ngo umuntu umeze gutyo ntakwiye no kurya turi kujyana so ni ikintu dukwiye kwirinda cyane ubunebwe ni ikintu dukwiye kwirinda ariko nanone ukoze utaruhuka my friend ntabwo wamara kabiri impamvu abantu benshi mu zabukuru ubona barwaye ibifu na za diyabete n'ibindi bintu ni uko hari amakosa tujya dukora yo kuvuga ngo ngiye gukora mpaka urumva cyane cyane wabonye ifaranga breakfast urayibuze lunch urayibuze ndetse rimwe na rimwe n'ibya nijoro urabibuze uri gukora tu urumva cyangwa ukicara mu biro byabimbaho ukibagirwa ko n'amasaha yagiye iyo umuzungu ashaka kukwica arabanza akaguha ibiro byiza nitujyana akaguha intebe wicaramo ukumva uri kunepa akagushyira firigo hariya kafetiyeri hariya noneho ubundi akagupompa ama imeri iyo utimenye ushobora kuhasiguza kuko icyo ushobora kuvuga ngo n'uwize ari kuriye urafata icyayi mu cyayi urashyira mu tuyiko tumwe tw'isukari tubiri cyangwa wenda banywe isukari mu cyayi dutanga noneho wagira ufashe wenda fanta sibyo harimo utuyiko cumi na turindwi noneho wajya kugera muri za myaka mirongo itanu isukari ikaba yarenze izo kidney ishobora kugira ugasanga uri kujya muri pansiyo ariko ari serike iri kugenda sibyo kuruhuka ni ngombwa no muri kontara zose mu mategeko y'u rwanda itegeko ry'umurimo umuntu ntagomba kurenza amasaha umunani atagize shifuti kujyana no muri ayo masaha umunani ufite uburenganzira bose wataguhayemo isaha yo kuruhuka kujya ku murimo kujyana so uravuga uti kandi n'iki nakigeraho mfashijwe n'imana turi kujyana so ukagira intumbero ukagira vijoni ukagira ambisiyo turi kujyana so icyo ni ikintu nakundiye joseph cyane urumva kuko uri umugabo utagira icyerekezo uri umugabo utagira ambisho umuntu akubwira ati nguhaye miliyoni icumi hano wazigira ute kuti ntabwo mbizi sibyo dukwiye kuba turi abantu tuvuga tuti hari iyo turi kujya hari mbonye ubushobozi nagera kuri ibi sibyo kimwe icya kabiri gikomeye cyane joseph yari umuntu uzi kudiringa na setback setback ni ibicantege turi kujyana buriya abantu benshi ibituma tudatera imbere ni uko ibicantege biza jido tukarambarara ntitwongere no kubyuka urabona itenesi uko uyidunda cyane niko ijya hejuru cyane
sibyo ariko abandi yo kubisasa ahubwo umutwe urameneka turi kujyana. So Joseph yari umuntu uvuga ati okay, mwagambiriye no kunyica ariko Imana ibyo mwashaka gukora yabikoresheje ikindi kirenze icyo, kubera iyo mpamvu ndababariye murabyibuka story. Ni ukuvuga ngo ntabwo yari umuntu uhanginga muri past, yaranyambuye, yari umupatina, aranyiba, ibyo ngibyo ni peti, urabyumva. Buri gihe setback yagiraga yamuberaga next step ya next chapter mu buzima bwe. So my advice ni ukuvuga ngo abantu bazaguhemukira, that's a fact, ariko don't waste your time, deal with setback, rebound. Hitamo kuba nka tennis, wowe kuba nk'ipapayi cyangwa iki ikintu kikubita hasi kigasanda, ahubwo rebound and rebound higher when the setback is even stronger. Ariko icya gatatu cyo cyane Joseph n'umurongo nafashe mu mutwe itangiriro ibice 39 umurongo wa gatandatu. Umudamu umufite ububasha, madamu wa boss yaje kumutereta. Joseph ntiyavuga se, ntiyavuga nyina, ntiyavuga pastoru, ariko ngo nakora nte ikintu nk'iki ngo mbabaze Imana yo mwijuru. Turi kumwe? That's a very anchor verse. Kubera ko akenshi hari igihe dukora ibintu atari ukubera Imana kugira ngo turamuke, right? Ndetse ugakora ibintu ushobora kurogereta kugira ngo utabura akazi, kugira ngo utabura favor. Ariko kuri Joseph yavuga ati kuri njyewe ni Imana, niba Imana ibintegetse kama mbaya mbaya niko abaswahili bavuga, for come what may, niko abongereza bavuga. Niba Imana ishaka ko ngenda gutyo, ndagenda gutyo, bigenda uko bishaka, kuko si njye wirwanirira, Imana niyo irwanirira. Three principles. Icyacumi ntabwo gihe pastori, subiremo. Icyacumi ntabwo ari icya pastori, icyacumi ni icy'Imana. Turi kujyana? Ntabwo ari pastori uguha ubutunzi, ni kwa murongo wa mbere twahereye. Imana niyo iguha imbaraga zo kuronka ubutunzi, right? Si ngicyo ngira abantu inama, ni ukuvuga ngo Paul bigeze kumufata baramukubita wihakana avuga ati oya, se ndatinya abantu kurusha Imana, urumva? Hitamo gutinya Imana kurusha pastori. Hari n'uzana icyacumi normal atagombye kugitanga, ariko kubera ko hari ikayi akakiza. Kuri njyewe pastori aragushimye ariko Imana ntagushimye. Kuko Yesu mu magambo Bibiliya z'icyongereza cyangwa z'igifaransa ndazikunda, wenda n'ikinyarwanda tuzahagera, amagambo Yesu yavuze bayandika muri red letters, urumva? Yesu niwe yavuze ngo Imana ikunda umuntu utanga anezerewe. Turi kujyana? So principle ya mbere kuvuga ngo niba ugiye gutanga icyacumi ariko ukavuga uti Imana ni nkaho ntakakiguhaye, ni kubikora kubera ko mu itorero niko bimeze, hari fishi X. Ariko niba wahembwe ukicara n'umugabo wawe ni buri mani, kuko iyo umaze gusezerana guhuza ibintu muba mwabihuje, sibyo? Ukaba uti ngo uyu mushahara wacu dusenge tubaze Imana tuwukoreshe gute, hari no negotiables. Icyacumi ntabwo ari negotiables, urumva? Icyacumi cy'Imana ni no negotiables. Nuko wenda Imana yatubereye fair ikaduha wa murongo wivuga ngo ngushyize imbere ubuzima n'urupfu, hitamo. Iyo Imana yakabaye leta nayo igombye igifata kuri sosi, ko leta ari ukujya ubona tax agashara nikagerayo yagiye. So niko ndi Imana, sibyo? Kugira ngo norohereze abantu mbakidine n'ibishuko nakagombye ukabona byagiye. Ariko Imana iravuga iti njyewe ntabwo ngira igitugu. Imana iri very gentle, no mu mbuto z'umugabo ngo gentleness, urumva? Ati ndabiguha byose, sibyo? Numenya ko ari byo wabiguhaye uransubizamo 10, sibyo? Percent. Ariko tuvuge ko wenda iyo ntambwe uyiteye n'umugabo murabuze ati ngaya paf, dufite konti y'icyacumi dusinyaho twembi iri hariya, noneho bigize icyo kuyakoresha, tuyateruye se tuyashyire pastoro cyangwa se dufate igice tujyane pastoro. Hari umurongo nkunda witwa Ananiya na Safira, murabuzi muri Bibiliya, mu isezerano rishya itorero uko ryabagaho
abantu baragurishaga bakazana bakaza gutanga right kandi ukavuga icyo watanze sibyo kugira ngo abantu basangire iki imana yanga ntabwo ari gutanga bike imana yanga kubesha niba uhembwa miliyoni 5 ukazana ibihumbi 50 ukaba ngo ni icya 10 ukabyandikisha nk'icya 10 that's a lie sibyo ubutwa n'umupagani aba Yesaya ibice 58 mufate umwanya muhasome igitambo imana yishimira ni ukudatererana abavandimwe right nukuvuga ngo niba ushaka gukunda imana itabonye ntukunde mugenzi wa muri kumubona wrong unabyumva so bottom line nukuvuga ngo fata amafaranga cyangwa igitoki icya 10 by the way ntabwo ari amafaranga gusa ni imodoka ugize 10 byakabaye byiza umuyitanze sibyo ariko senga ubaze imana yakoreshe nyajyane ku itorero yose njyane igice kimwe ku itorero kandi ube honest ubwire pastor uti njyewe mfite sharije nyinshi hari bene wacu batiga hari iki njye contribution zashobora guha itorero ni iyi kandi twarabisengeye twarabivuganye pastor nta yangu uzambwire nzimuganirize mwaba imana yacu imana nziza waravuze ngo bakwihana bate batumvise ndetse uravuga uti ntumende kandi asenze kugira ngo mu bo watumye hano kumvira ijambo habone uko benshi barisangira n'abandi maze twikuremo mentality yo kumva ko waturemye nka wa mubyeyi ubyara abana atazi uko ari bubagenze ariko mbere y'uko tuvuka mbere y'uko turema ibyo tuzakora uko tuzabaho wari ubifite bidutere umutima wo kugushaka kugira ngo udusobanurire kugira ngo uduhumure amaso tumere nka wa murongo wavuze ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye turinginze kugira ngo utwereke ibyo tutazi cyane cyane ku bijyanye no kujera ibyo waduhaye ku bijyanye no kugukorera senge buri wese uri hano umuto n'umukuru umukire n'ubukene kugira ngo mana uwumva ko ari hasi umuzamuka numva ko ari hejuru umucishe maze twese tutahane intege imwe ivuga ngo shaka kugukorera uko ushaka ko ngukorera shaka kukumvira shaka kugukorera nuko amahoro imana itanga arota umuntu wese yakwibwira hari n'imitima yanyu n'ubwenge bwanyu kuri Yesu Kristo.